Yavuze ati mbonye ku muryango w'urusengero. Mbonye abageni amakuple agera ngo muri 20. Yabageni abasore n'inkumi numva ijwi ravuze ngo ndabishohoje. Ati wi iryo iryo. Yo ni yereko. Ari kuvuza uti mbonye umudiako ni hariya wagiye mu bapfuma kenyera bitudu. Ntimukarebe. Yavuze ati muri irakora rimbonyemo umuntu rimwe na rimwe bagasangana umukireti na mbonye Imana inyereka afite wendi icupa rya mitsingiti ntimukarebe ariko uvuze uti mbonye niba kujyanye mu gikari ti mbonye marayika amanukanye ikarito ya pome arangije azinyanyagiza mu iteraniro numva ijwi riravuze ngo Imana ivuye indwara z'abantu bose baraho barakubwira ati ibyo ibyo iryo rivuga iryo niyerekwa bene data bapfumu bagira ahantu bahurira n'abakurambere abapfumu batunze ibikoresho gakondo ibicuma inzuzi nta mupfumu buri gicuma ariko birantangaza uyu mukristo usanga nta bibiliya yagira nta gitabo cy'indirimbo bene data koko umupfuma kurushe intwaro gakondo mucuraguzi abayibitseho ibikoresho ibikoresho yifashisha mu kazi ke ariko koko uburi umukristo usanga ugira ibikoresho ubasha guteka inyama umukozi ukamuhereza dodo ariko weho nabana bawe n'umugabo wawe mukarya inyama akandi wajya mu masengesho ugakenera ko bakubwira imigisha yihe migisha barakubwira kuri igisambo uwo mukozi wese wo muntu nkawe ayo merwa ufite we ntakeneye ako kanyama niko ye bene data shuti z'umusaraba kujya mu ijuru ntagara ugupfa kuryinjiramo Imana iguhaye umukozi muraho muraho yemwe umwami Yesu nashimwe cyane ndabasuje bene data hirya no hino kuri yisi abakunzi ba Kristo Yesu inshuti z'umusaraba muraho niriziki mbahaye ntashyo kubwibyo harakabazo kabayeho hari bibwiriza nashyize hano kuri icano yariziki Chantal naje gusanga harabaye mikibazo bitari kuboneka bitagaragara ku bantu babibonye bari kubinsaba bene data bikubwibyo bibaye ngombwa ko mbisubiramo nabyo ababishaka bakongera bakabibona kubwibyo rero tugiye gukomezanya nibyo bibwiriza ikibwiriza numva ngiye kubabwira ni kimwe kivuga ngo ukurikije igihe tumaze twigishwa tuba turabigisha abandi ariko mbere yuko tukiganiraho tugiye kubanza gusenga dushima Imana tubiragiza Imana kubazabyumva bose ngo bizabagirira umumaro uri Imana yo kwizerwa uri Alpha uri Omega witangiriro n'iherezo uri Adonai uri uwiteka niryo zina ryawe mwamutetse ijabiro wo guhimbazwa n'ibyaremwe byose mbere ya byose ndagushimiye uwambaye kubora no gupfa Riziki umwana wawe mwami witeka nikagasambi ukamwe mwami Imana wemera kukandagiraho ugaragara nk'umunyorogoto mu maso ya uwiteka ntagari imbere y'abantu ari kuwera we waremye ubuta kuganika ikirere urabizi ko ndi umunyorogoto mu maso yawe nta nicyo mvuze nta nicyo nabwira abantu ariko iyo nakugiriyeho umugisha ukabyemera njya nemera kuba igikoresho ugabona aho ukandagira none niba ngutonyeho mwami witeka ukabishima unyemerere ntabari nge zina ryawe ryonyine gusa rihabwa icyubahiro ndakwinginza akakanya unyemerera uhagarika imiyaga n'imiraba cyaho imigambi ya Satani kuri ubu butumwa bugiye gutambuka kugira ngo bugirire beshi umumaro abazabwumva bizagira icyo bamarira mu mitima urakoze Kristo Yesu ko hari icyo ugiye kurema mu mitima ya beshi ndagushimiye kuri kumwe natwe ni mu izina rya Kristo Yesu amen muraho muraho yemwe ndagarutse ku murongo mbageza ijambo ry'Imana riboneka mu rwandiko rw'Abaheburayo ibice bitanu ku murongo wa 12 haragira hati kandi nubwo mwari mukwiriye kuba bigisha ubu kuko mumaze igihe kirekire mwiga dore musigaye mukwiriye kongera kwigishwa namwe iby'ishingiro rya mbere ry'ibyavuzwe n'Imana
kandi mwahindutse abakwiriye kuramizwa amata aho kugaburirwa ibyo kurya bikomeye kukunywa amata abataraca kenge mu by'ijambo ryo gukiranuka kuko akiri uruhinja ariko ibyo kurya bikomeye ni by'abakuru bafite ubwenge kandi bamenyereye gutandukanya ikibi n'icyiza. Amen. Muraho bene date shuti z'umusaraba. Iri jambo ni mu Baheburayo nubwo batagaragaje wenda uwanditse Baheburayo uru rwandiko rw'Abaheburayo abenshi dukeka ko ari Paul. Aravuze ngo kandi nubwo mwari mukuriye kuba bigisha ubu ikigero cyanyu imyaka mumaze nukuri reba imyaka umaze waramenye ijambo Imana ukamenya ibyo ikunda n'ibyo yanga ngo nukuri ukurikije igihe mumaze twigishwa mwamurabigisha abandi bene data ari ibintu mutakagombye kuba mukibwirizwa hari ibyaha mutakagombye kuba mushakirwamo na Satani ubwo avuga ati sindamushakira bitewe n'ikigero intera arimo ntago yakagombye kuba ashakirwaho ibi byaha runaka ariko ikibazo ijambo ryavuze ngo ubu murabo kongera kwigishwa bundi bushya ibya Pentecote umuntu wese uri mu mwuka w'Imana uko yitwara umuntu wigishijwe abigisha babaciye imbere ni benshi pe abapasiteri abashumba abavuga butumwa abahanuzi imfashanyigisho zirahari yewe n'Imana nabwiye mbona Imana ihagurutsa n'abana batoya ikabakoresha igakoresha abamugaye bakayivugira impumyi zikavuga batareba abakamba narabibonye mu nsengero Imana ikabatuma bakavuga ukurikije igihe tumaze twigishwa hari ibintu tutakagombye kwigishwa bene data kwambara uko mu Pentecote yambara kera habayeho umuntu wahuraga n'umurokore nubwo yaba ari umusore ukamwibwira yambara itisi yambaye yikwije none ubu nazi ibyo bita ngo ni deshire amapatara acitse mu mavi yacagaguritse bakase mu nganda bene data we ni wumva n'iryo zina ngo ni deshire ibideshe umuntu uri mu mwuka wera yambara ibideshe ibideshe ko ari ibintu by'imyanda koko imyaka umaze mu gakiza ubu tubare ko ari ibigezweho impande ivuze inimbere y'Imana wayibwira ko bigezweho wazamukana pocket umukandara uri mu mabuno sentire soveto miri hejuru ukurikije igihe umaze wigishwa uri umusore wakagombye kubwirizwa kwambara inyogosho ngizo reka data ubwanwa reka data ngazaruhaya imiheto y'ubwanwa ngo namaze rofote nibindi byinshi abatere kubwanwa wagira ngo ni basumayeri hari ibintu mutakagombye kongera kwigishwa ukubonye akabona uri umugenzi ujya mwijuru ntagushakiremo iby'isi uri umukobwa reka data ugasanga rwambara ijipo wimonyamonya umwenda utagukwira hari imyenda batakagombye kukwigisha wa mugore we iyi myenda igukwiye nk'umubyeyi urasangura twite ngaka kamariniyeri kanitse amaguru titwebwe idini ryacu yemwe ayo madini muvuga aho ndimugira ngo kumunsi w'urubanza Imana izakubaza ngo asengeraga muri hedini ahubwo izakubaza inyigisho wumvishe icyo zakumariye zigutera kugenda wambaye ubusa mwene data ukagenda wanitsinda nizo nizo nyigisho koko ngo idini rirabyemera uri umugore ukambara kora uri umukobwa kora iforo mukundo uteye ngo mu Kinyarwanda bisobanura amahirwe ya nyuma abagenzi bajya mu ijuru dushakira mu mahirwe ya nyuma mu myenda ko tutagira amahirwe ya nyuma tugira amahirwe ahoraho Kristo Yesu yatubereye amahirwe tamamvu imwe kwambara ubusa ngo barebe mu ntege ngo ni mu mahirwe ya nyuma ngo uri kurobesha abagabo ugasanga wambaye ubusa kibero cyose kiri hanze ukurikije igihe tumaze ntago twakagombye gushakirwa nukuri mu bufana sanga umuntu w'umugabo reka data ubu se ko corona yaciye agakungu disi ubu ntimwakatekereje kuby'imipira harimo abagabo bataryamaga reka data umupira
Ye baba we kokoro nibashije kubibyikije ibyo bikombe byisi umuri imisi ko ibaye ibishize hasi imipira yose no mu bihugu ikabibicecekesheje ba Kristo bene data ko mutayireba nti muri bazima hari cyo mubaye none se kuba wara utari kureba uhombye iki nk'umugenzi ujya mwijuru bene data murebe murebe ibyo corona yikije bene data yarafunze umupira ariko abasenga turi gusenga abubaha imana turacyayubaha koko ntimwarebye mukareba ikiruta ikindi kuri yisi bigufitiye umumaro ko wiyamiriye cyane kuri sitade ubi yisaha abakinnyi umupira makipe ari kubashaka ngo byibuze abafana bacu tubagejeje ha makuru gutya mukomere mugirute mushaka ubwami bw'Imana ibi bafitiye umumaro mushake ikiruta ikindi ukurikije igihe tumaze hari ibintu tutakagombye kwirirwa twijya tujyamo bidafite umumaro bitadufitiye umumaro ibyo bintu tukabishyira ku ruhande twikomereze twahindutse abo kuramizwa amata turi mu gihe hari inyigisho z'amata ari nazo zigwiriye hari amagambo nagiye numva ko muri bibiliya benshi bifashisha yabyo kuvuga ati kuruwe kizurugira ukinguye imbere yawe ntawe ubasha kurukinga abantu bose bagakoma mashyiti ntawagukingirana Imana iragukinguriye ubucuruzi ugiye gutunga amamiliyoni iragukinguriye amamodoka irakinguye nidakingura urayiregahe nudatunga ayo mamodoka Imana uzayitwara iki itondera inyigisho z'iyi misi z'ibihe by'imperuka Paul ari cyo yabivuze habwira abatimoteyo aravuga ngo mu misi y'imperuka hazaza ibihe birushya abantu bazaba bikunda bakunda imiya niba ari ikintu gikunzwe ni ifaranga imana yigeze kumbwira ngo mwitorero harimo ibigirwamana bibiri icyambere cyitwa ifaranga ngo abakomeye n'aboroheje bari kurambara hasi bakariramya ngo ifaranga ribujije benshi ijuru irambwira ngo ikigirwamana cya kabiri cyitwa cyubahiro kigiye gutuma abantu benshi barimbuka bamanuke muri rwa rwobo banze kwihana kubera ibyo bigirwamana kandi koko n'iyi misi ndi kumva byinshi kubyerekeranye n'ifaranga mushatse mushaka ubwami bw'Imana kuko ntaho buhuriye n'amafaranga ubwami bw'Imana nimwe ubwitiranye n'amafaranga ntago Yesu yamennye amaraso ku mpamvu yo kugira ngo haboneke amafaranga iyaba ari amafaranga Yesu yapfiriye ibi babi birahari by'inturusu n'ibindi Yesu yakagombye kurema amafaranga mu ijuru ntago yari kujya ku musaraba ntiyari gukubitwa ziriya nkoni Yesu yari kwemera kugerana mu mashyamba ngo amafuzi ingano mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwirinda ibyaha icyo kirabafasha bene data muve mu butinganyi ubusezereho ibyo kubona umugabo ukifuza kuryamana nawe umugore akifuza kuryamana n'undi mugore mugenzi we ayo mahano kwifuza kuryamana n'inyamaswa ukaba imbata y'ikibi uhunge muve mu burozi mwabarozi mwe abatera inzuzi mubireke ukurikije igihe mumaze mwigishwa banyarwanda twarize bakongomani Batanzania banyafurika barundi mwarize mweretswe ko byose ari ubusa muribuka 94 twarize tureke no muri bibiri muribuka abantu bahunga reka nivugira ibyo nabonye iwacu muribuka igisenyi ruhengeri muribuka 97 ibyo abacengeze muribuka amasasa avugira hejuru uri muri biro ntamenye uko yahitaye umucuruza katakesa akiruka ntawahunganya amafaranga ngo yirukangane igisanduku nawe bigendanaga babibukaga babitaye mu nzira Bene data yemwe abatindikiriye ibyo kurya ukurikije igihe tumaze turabigisha abandi twabonye byinshi abantu bapfa mu nzira bapfa nk'inyamaswa abantu bagenda imirambo abamwe bagwa mu migezi muracyabyibuka ukurikije igihe tumaze twigishwa turabigisha abandi twabonye uburyo abantu bari gupfa nk'ibimonyo amasura ntabatabare urusasi yo rwazaga narabibonye 98 ntago rwarebaga ngo dore umukobwa mwiza ngo rumukatire rukatire amataye rukatire agashinya k'umukara
imisaya ngo irambuye ngo ngisasa uritinya abasore bafite ibizigira majeya cyarwa gucagamo rukarambika hasi bene data twegishijwe na byishi uretse na bibiliya isi yaratwigishije twarize turabigisha abandi abantu bikoraga ibishyimbo bagera mu nzira bakabimena imyenda bapakiye amavarisi bakayata mu nzira n'ibikapu bisanzwe n'abayishyize mu mifuko imyenda yose bagatwika bibuka bageze za Kongo abandi bajya za Tanzania ariko Kongo kuko nayivugaho kuko niho navuga nabonye numvisha amakuru ya beshi bahungiye muri Kongo bene data abandi bagiye za Amerika n'Iburayi ngitwa ngo bahunze urupfu ariko ururanga rurahabasanga inkoti bageraho yitwa urupfu bene data ariko ari kintu nakuboneye hari abakristo bahunze neza barahunganya imirimo bari tanze barafashije abakene baributsa abanyamubabaro barubatse isengero hari abapasiteri bazima bahunze neza barakoze umurimo w'Imana barashumbye intama z'Uwiteka arimo abashumba babashaga gusura abakristo bagasura ifubyi bakamenya abanyamubabaro bagakora umurimo w'Imana nta zindi nyungu z'isi bategereje abo ngabaho bageze hose Imana yazirikanaga imirimo bakoze bakayibona Imana ikabiyereka ariko ari nabahunganya ibyaha itindikiriro byabateraga kubona kaga kaje bagahiga ati n'unkizi irya none si ibyo nzakora kuko ahize kuko ntacyo afite uhiga ahubwo usenga ubwira Imana atibuka ibuka imirimo nakoze muririmbye muri imisi ufite icyo wakwibutsa warasambaniye muri Korani unweramo imitsingi akaga kakujeho wakwibutsa iki tureke izi nyigisho z'abana z'amata sivuga ngo kubwo kunyagwa kumunyamubabaro hosozo none aha ndahagurutse bene data hari abantu bakwemeza ibitangaza k'Imana irahagurutse ngo urayibonye mbakiri igitangaza ngo akiri inzu yawe yewe bene data ari ufite inzu ari n'ukodesha mwese murara mu mazu yabi yawe yabite yawe kuki Imana iguha ubushobozi bwo kwishyura inzu ujye uyishima mu makuba n'ibyago ujye uhimbaza izina ry'Uwiteka umuremyi wawe ibyo ntibigutere gucika intege ngo ubure gukorera Imana ngo ntiyaguhaye ama etage cyangwa amamodoka ntuvugira Imana ntanzungira nta niyoga ingira kuri iyi si ariko mpamye umuremyi wanjye kugeza kugupfa ntago nkorera Imana ngo izagira ibindi binima ndaharanira ubwami bw'Imana n'ukuri bene data nshuti z'umusara kandi ari beshi dufatanyije urugendo hirya no hino ku isi muri Amerika ari inshuti z'umusaraba hari abatarakanzwe na Amerika ngo bagereyo biyandarike umwana w'intama arabahamiriza ariko mukomeze ibyo kwizera mukomeze icyo mwafashe rimwe gusa ariko hari n'abagezeyo bata umusaraba barekura ibyo bamenye abagore bahita batandukana n'abagabo baravuye inaha hari abakristo hari abavuye muri Amerika bagera mu yindi migabane nubwo waba uri umuzungu aho wagiye hose ugati byo kwizerwa Imana ntitinya uruhu Imana ntitinya icyubahiro ufite Imana icyo nta n'umuntu itinya ahubwo umuntu yikoraho ku mutima n'umuntu ukiranuka akanga ikibi nuko ibyo birangiye nabonye aho abantu bahiga kabona abagore kubise akiyemeza ibyo adashoboye kubera iki ntago agishoboye ntacyo yakoze ko kimufata akiyemeza wi ntashobore guhumeka ariko cyarekura ati ntunkizi irya none sibyo nzagukorera mwabagoremo murakibuka ibyo mwabwiraga Imana yemwe bandi muri gacaca gacaca y'abanyarwanda niko ye iyo bavugaga izina risa n'iryawe ati twabonye varisiti nubwo wabaguri padiri witwa varisiti cyangwa umushumba ntabwo umutima wakukiraga hejuru uti karabaye bavuze ukavuga uti timanga uvuga uti birandangiranye muri gacaca y'abanyarwanda shuti z'umusaraba ukurikije igihe tumaze twigishwa hari byinshi byatwigishije muri iyi si tuba turabigisha abandi byakaguteye kwirinda niba gacaca ubwayo kiriya kikwereke bantu b'Imana hirya no hino ku isi niwacu harabaye gacaca hari igihe hazaba gacaca mu rwego rw'isi isi yose n'abami n'ibikomangoma bagacibwa imanza
yemwe abapadiri muzaba muri he n'abasenyeri abapapa ababikira abashumba abapasiteri yemwe bavuga butumwa abahanuzi umunsi imana yaje bizagenda bite mufite icyo muzagaragaza tangira ubitekerezeho utegure ejo hazaza umunsi imana izaba yagaragaje intebe y'imanza yamanutse nkuko bibiliya ibivuga nuko havuga ngo twahindutse abo kuramizwa amata kwishakira inyigisho urabwiriza abantu bamwe bakavuga ngo wabakomerekeje muhanuzi yahanura iby'ukuri ngo yakomerekeje abantu ariko ibi bikomere ibyo bikomere bene data nuko mutarahura nibibakomeretse mushatse mwikuremo umwuka wo kwigira nk'abana bato ahubwo mwumve ko mukwiriye gukura umuntu nakubwiza ikintu ukabona aricyo ushaka uburyo ucyo kintu wagishyira mu murongo wiza n'ibintu ngo warakomeretse ni warakomeretse uzomorwa n'uwiteka ariko nubivuga wigana abandi mu kigare humura iminsi irahari nabwo izakwereka ko ukwiriye gutandukanya amagambo twikomereze ijambo ryavuze ngo ahangaha ngunywa amata bataraca kenge abakiri bebe batakaza inkonda unywa amata abataraca kenge abakeneye guhanurirwa imigisha gusa kandi ntibakore kubibembe afite unywa amata abakeneye inyigisho zimuhumuriza ngizimwereke ko ari mubi sanga umugore agira amanyanga ubwira naba bakozi bo mu rugo nta kiza bakubonaho ubasha guteka inyama umukozi ukamuhereza dodo ariko weho nabana bawe n'umugabo wawe mukarya inyama kandi wajya mu masengesho ugakenera ko bakubwira imigisha yihe migisha barakubwira kuri igisambo uwo mukozi wese wo muntu nkawe ayo merwa ufite we ntakeneye ako kanyama nikoye bene data shuti z'umusaraba kujya mu ijuru ntagari ugupfa kuryinjiramo imana iguhaye umukozi ukagira inkono y'umukozi nani kigali njya mbibona abakagira abapangirwa ibijumba n'ibishyimbo umwumba ati n'ibishyimbo bihoraho cyangwa se kawunga ihoraho cyangwa se umuceri uhoraho ibindi biryo byose umukozi atakwihumuriza urajya mu ijuru ryande niba satana kuzirikiye ku nkono y'ibiryo uzinjira mu ijuru ryande twikomereze hari nangiye nigeze kubabara umukobwa w'umukozi yabaye ahantu hamara imyaka aza kugira amahirwe yo kubona ubukwe kuko yari imfubyi ya buri buri atagiraho kuba abimenyesheje bashebuje bahita bamwirukana ngo ubukwe butazabakosoma bukakora ku mafaranga yabo kandi uwo nawe ukamusangana bibiliya ngo ni umukristo ngo arajya mu ijuru niba umwana w'imfubyi imana yaguhaye wanakubereye umuja kubera umugaragu akagutekera akakumesera ukamwirukanira ako kantu urambwira ngo umugisha uzabona ku mana uzaba uturutse he bene data ni byinshi navuga ariko reka tubiganire ukurikije igihe tumaze tuba turabigisha abandi pe abandi bakatuvomyeho uko mwifuza ineza y'Imana ni niko ababakorera bamwe ndikubwira abagira abakozi nabo bifuza kugirirwa neza namwe ni ukuri kandi n'abakozi nabo ndavuga wenda ukagira ngo ababakoresha bo nibo babigusa hari n'abakozi babi niba uri umukozi nyoko buja dahari ugacunganwa n'ijisho ugakorera ijisho nta bugingo wabona kandi ibwo Imana subwa amagambo udashye umucerura wibye urakora muri butike ucunze ikintu runaka mwiduka uribye wibye sobuja bwami bw'Imana subwa amagambo nukuri intwara nezibugishamo imbaraga naho sobuja yakubera mubi cyangwa umukoresha wawe bosi wawe ariko usabwa kumwerera imbuto ukamugaragariza ko amenye Kristo mu mafaranga akabona kuri inyangamugayo Imana yo mwijuru ugacana itabaza aho hanuri bizatuma ibikwitura ubugingo buhoraho yanakugirira neza ariko nukoranwa no kwiba ntago ubwami bw'Imana bubama abajura hari n'abagore basambana nabo bakoresha asambanye n'umuzamu akaryamana n'umukozi wo mu rugo yewe mugore uhangara ukagenza gutyo nukuri inkota y'Uwiteka ntizabura kukumanukira ibyago n'amakuba bizakuzaho ntago Imana izemera kutaha mu mahoro mu gihe cyo gupfa kwawe abeshi muzapfana umubabaro kuko mwakoze ibintu byitwa amahano uri umuzamuhangaye igisasiro cya shobuja uri umukozi wo mu rugo uhangaye nyokobuja Imana izakwitura iki uretse umuruho kuzapfira mu miruho n'imibabaro y'isi
hunga icyaha kuko kitaza n'umugisha icyaha kizana umuvumo icyaha kikurura urupfu nyokobuja nashaka bari mwiza te akuvuga ngo ndagenda ndabaho gute na Yosefu yemeye kujya muri gereza yemera guhomba kuba umushefu wo kwa Potifari ba Kristo bene data akazi wasambaniyemo uri kururira ubutindi uri kurura ubukene twikomereze jambo ryavuze ngo ibyo kurya bikomeye n'iby'abakuru bamaze kumenya gutandukanya ikibi n'ikiza biragatsindwa kuba uri umugabo bagabo bene data imyaka ufite utazi indyo n'imoso utazi ikibi ngo umenye ngo ikini kibi ngo ikini kiza ukabyitiranya ukayoberwa umugore wawe ukayoberwa ukamwitiranya na maraya ukayoberwa umugore wawe ukatananirwa kumutandukanya n'umukozi wale wese ugapfa kwahuranya utazi ikibi n'ikiza Imana ikaguha ubushobozi ariko ntumenye kubukoresha neza ahubwo bukagukoresha ugasanga ufite amafaranga arakuyobora kujya kwivuruguta mu mucanga kubwo ubutunzi Imana yaguhaye kuko wariye ugahaga ukumva ntago bihagije ntusinzire ngo urashaka kujya mu mucanga ngo urashaka kujya muri piscine kwidumbura uri umukecuru imyaka yawe ngo urashaka kwidumbaguza ku mazi ku musenyi bene data kuri kizigi umaze hari ibintu utakagombye gukora iyo mvuze ku mucanga bamwe barababara ngo bashaka gusohoka ngaho ni musohoke ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo mugume mu murwa abari wo muntegerereza uzarebe umukobwa wakunza akabyiniro cyane rusoza guye hasi bamwe bakavamo indaya zo hejuru yemwe bene data mushaka ubwami bw'Imana ukurikije igihe umaze mu Pentecote iwawe wakagombye kuhagira icyumba cy'amasengesho ubwo bamwe isengero zakinzwe zitanarafungurwa kuri beshi mwakagombye kuba iwawe umuryango wawe ufite uteranira mu ihema ryawe naho yaba ari shambrete wakagombye kugira uko bigenza ariko kagira huhurira ni yera ukurikije igihe umaze bene data abapfumu bagira ahantu bahurira n'abakurambere abapfumu batunze ibikoresho gakondo ibicuma inzuzi nta mupfumu buri gicuma ariko birantangaza iyo umukristo usanga nta bibiliya agira nta gitabo cy'indirimbo bene data koko umupfumu akurushe intwaro gakondo mucuraguzi abayibitseho ibikoresho ibikoresho yifashisha mu kazi ke ariko koko uburi umukristo usanga ugira ibikoresho bigezweho mu nzu nta gitabo cy'indirimbo nkawe mukana habo mu gice cy'amajaruguru niwe bavuga ngo uraja hehe uraja base uraja hehe nta cyumba ntaho guhamagarira Imana iwawe n'ababifite nabo hari igihe icyumweru kirangira atageze mu cyumba cy'amasenge abifite nk'umurimbo ari ikitiriro kurikije igihe tumaze twigishwa tuba turabigisha babandi bene data Imana igukeneye kuba umwigisha mu mvugo yawe no gutaba umuvuga butumwa mu myambarire mu migendere mu kazi ukora ubu ngubu noneho bamwe batangiye gufungura utubari bari gucuruza inzoga kandi ari abarokore none imyaka wamaze wigishwa yakumariye iki yakumariye iki niba uri kwitiranya Red Bull ukayitiranya na Fanta ukayitiranya n'icyayi cya mukaru niba uri kwitiranya ibisindisha ukabutunze uri mu Pentecote utunze igikarito cya Prudence mu rugi wawe uretse kubeshya wigishijwe iki ni impande ivuze wazamuka n'izo Prudence utindikiriye tabwizanye ukuri uri umusore uri abantu ba muri ghetto niho habitse Prudence ngira ngo namabare namazu y'utubyiniro ntagabitsa ngizo ubitsa ubitse byinshi ubu wigishijwe iki impande ivuze wajya hehe twikomereze shuti z'umusaraba nababwira byinshi ariko tubanze twibaze ngo twibaze ku iherezo ry'ubuzima ba Kristo bene data mujya muzirikana ko hazabaho kurimbuka kw'abanyabyaha hazabaho umuriro utazima naka kanya impanda yavuga abo kurimbuka bakarimbuka kandi ntago bazarimbuzwa ngo bapfa ko kanya birangire hazabaho umuriro utazima niba utazima n'abantu bazababazwa iteka ryose mu buryo butazima butaziguye umwe baruhoraho ndakugira inama yo guhunga urupfu rwa kabiri yo guhunga urya mubabaro yo guhunga kariya kaga ugashaka ubwami bw'Imana bikigushobokera haba mu bucuruzi mu kazi ka leta ukora irinde kurya ruswa irinde kwiba irinde gukora dosiye z'ibinyoma
waba muri banke ubeshe amafaranga ngo ari cyo yakoze ntacyo atakoze uri umukristo nukuri iyo dosiye wayikorashe buja kandi ntanahombe ariko ni hahandi kakantu wiyibishye uzakabazwa murakoze twaganiraga bisanzwe nakubwiye ngo Imana irashaka ko mukura mukagira kukindi gihagararo ariko ikwereka ko abantu kurikije igihe tumaze tukira abana nabonye nabahanuzi beshi ngo dukire kongera kwigishwa bundi bushya abeshi ndi bakicyumvira Imana baracyumva bari kumvira abantu izirikana waguhaye umwuka wera ninde wabigize mu ruhare muhanuzi kugira ngo ubatizwemo hari Yorodani itanga umwuka wera niba ari igikorwa Imana yikoreye wakumva iyo mwuka ukera kumvira riziki cyangwa se abandi bantu bose abana babantu wagendeye ku ijambo ry'Imana rikagufasha ukera kuyoborwa n'abana babantu mureke turebe mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya igice cya 33 murongo w'icumi intego y'iri jambo iravuga ngo ukurikije igihe tumaze twigishwa tuba turabigisha babandi ko twigishijwe na byinshi isi yaratwigishije mu nzu y'Imana twarize reka twumve nk'abantu babakozi b'Imana icyo uyu muhanuzi abavugaho hano aravuga ngo ku murongo w'icumi Yesaya 33 murongo w'icumi ngo babwira abamenya bati ntimukarebe bakabwira n'abahanuzi bati ntimukaduhanurire iby'ukuri ahubwo mujye mutubwiriza ibyoroheje muhanura ibinyoma muve mu nzira muteshuke mutume uwera wa Isiraheli atuvamo rwose amen ubu ni ubuhanuzi bwa Yesaya byanditse muri Bibiliya bakabwira abamenya bati ntimukareba abamenya ni bande niba abantu bagira gihishurirwa mu rusengero mwibuke ikibwiriza nashyizeho kivuga ngo nibamara kumenagura imbaraga z'abera zitaramenagurika mu buhanuzi bwa Danieli mbere abantu barerekwaga nta teraniro ryatangiraga mu rusengero cyane cyane navuga nko muri Pentecote rikarangira abantu bateretswe ntago byabyaga bipfa kubaho hano haga bafite iyerekwa ariko izo mpano ntumbazaho zagiye kandi idiri riracyahari abayobozi baryo baracyahari ariko aberekwa ibyo byararangiye niyo vuze ngo nabonye ari byo mbonye bakujyana mu bikaro ubu ngubu wabonye iki wavuga uti muri kiriya gihande mbonye ku ntebe ya kabiri umugore watwaye umugabo w'abandi ati ntimukarebe iyo yerekwa ntirikenewe dukeneye ibintu by'amata twahindutse bo kuramizwa amata iyo uvuze ati muri irakora rimbonyemo umuntu rimwe na rimwe bagasangana umukireti na mbonye Imana inyereka afite wendi icupa rya mitsingi ati ntimukarebe bo ariko uvuze uti mbonye niba kujyanye mu gikari ati mbonye marayika amanukanye ikarito ya pome arangije azinyanyagiza mu iteraniro numva ijwi riravuze ngo Imana ivuye indwara z'abantu bose baraho barakubwira ati ibyo iryo rivuga iryo niyerekwa iyo uvuze ati mbonye ku muryango w'urusengero mbonye abageni amakuple agera nko muri 20 y'abageni abasore n'inkumi numva ijwi riravuze ngo ndabishohoje ati wi iryo iyo niyerekwa ari kuvuza uti mbonye umudiakoni hariya wagiye mu bapfumu akenyera bitundu ntimukarebe babwira abamenya bati ntimukarebe ni ukuvuga ngo ikintu cyihishurirwa mu itorero uwo mwuka warazimye hasigaye amayerekwa yo kuvuga ngo mbonye marayika atakaje udupapuro mu iteraniro mbona tuguye ku bantu b'abasore n'abagabo n'abakobwa n'iki mbese bakiri batoya numva ijwi ry'Imana yavuze ngo ntanze perime ati iryo iryo ni iyerekwa rya perime iyerekwa ridukura mu rwobo iyerekwa ridukiza satani iryo ntirikibaho hasigaye iyerekwa ry'ibintu by'amazu n'amamodoka amayerekwa y'amakwe amayerekwa y'imigisha yewe ngira ngo no kuvuga ati ukabwira umugore ati mbonye Imana iguhaye umwana iryo naryo ndirikikemerwa ati nta yerekwa ririmo nta bana dukeneye bene data mube maso ehe witondere iby'iyi minsi n'ibihe nuko kurikije igihe tumaze twigishwa tuba turabigisha ababandi ubu n'abahanuzi iby'abateye gucece kabihisha mu myobo kuko niyo uvuze baragubwira turapfuye mbonye umushumba afite umuheha ku munwa n'agacuma
ijwi rimbwira ko rwose ari umujya maru barakuniga barahita bandika urwandiko ruvuga yuko rwose waguye uri umuvangirwe bagutenge nyamara na kera ni umuntu yavangirwaga baramusengeraga nta nubwo bamucaga ariko iyi minsi ya none noneho ni uvuge n'iby'ukuri baragutenga twikomereze ngo bakabwira n'abahanuzi bati ntimukaduhanurira ukuri nta kuri dushaka turashaka ibinyoma mbese ibintu by'ubwenge rwose uvuge nyine ushyize mu bwenge ndaha hantu nabaha ubuhamya ndabugira bwishi bwo mu murimo ariko wenda nzabubahereza ikindi gihe byerekeranye no kuvuga ngo uhanure iby'abantu bashaka bakaguha amafaranga ndetse menshi ariko kuko warashe ku ntego bene data nshuti z'umusaraba aha ngaha niho usasangana bavuga butumwa bigisha ndetse n'ibiterane bimwe bakitangisha mu gihe mbere habagaho ibiterane byihanisha abantu ibyaha habagaho ibiterane byo kubakira abakecuru bashaje batagifite abana wenda babashizeho bapfa habagaho ibiterane byo kutabara imfubyi habagaho ibiterane byo guhembura itorero ariko ibiterane byose ubu ni kashi korari yasohoye arubumu inkunga ni amafaranga wagira ngo Yesu yatumye abigisha amafaranga si ubwo Yesu yaza gutuma amafaranga byari kumera bite ku rwitwazo rwari rubonetse yemwe bakoze ibima Yesu yaravuze ngo mujye mu mahanga yose mu isi hose abantu bazemera muzababatize mubigishe kwitondera ibyo nababwiye ntabwo yigeze atutuma amafaranga dutumye imitima ni ukuri ubonye amafaranga sava utayabonye komeza umurimo komeza imbere kuko ari icyerekezo uri kujyamo twikomereze ngo bakabwira n'abahanuzi ngo mutubwirize ibyururutse imitima muhanura ibinyoma muvuge rwose byoroheje muhanura ibinyoma muteshuke muve mu murongo w'Imana yabakizemo bahanuzi bavuga butumwa muteshuke muve mu nzira turashaka kuwera wa Isiraheli atuvamo rwose ibi bintu byo kwirira umwana bakaba barabyeretswe ntitubishaka wasoma kugacupa bakabimenya turashaka ko atuvamo tukaba nk'abandi bose tugasenga by'umuhango ariko Imana itadukoreramo ibyo kurya bikomeye ni iby'abakuru bafite ubwenge bwo gutandukanya ikibi n'ikiza niba Imana yaraguhamagaye ugume uko wahamagaye kugira ngo ushobore gutandukanya ikibi n'ikiza turi mu gihe umuntu yikora ibintu ukabona ukayorwa niba ari umwana kandi ari mukuru ariko ijambo ryambwiye ngo twahindutse abo kuramizwa amata dukwiriye kongera kwigishwa bundi bushya mukurikirana agakiza ni iki Imana iragushaka hiki mu diakoni kuki wasenge ubu diakoni ntusengerwe uburirimbyi kuki uri umuririmbyi ukaba utari umuvuga butumwa zirikana impamvu Imana yakujyanye muri uwo mwanya talenta yawe yake niba uri umunyamasengesho kuko ejo imbere Imana izayikubaza ukagaragaza n'urwunguko ntabwo uzagaragaza yonyine gusa uzagaragaza n'icyo yamaze ku isi kandi nta wundi uzayikubaza si idini si abayobozi b'amadini ahubwo iyaguhamagaye ikakuzana ku isi nta muntu igishije inama iyo niyo izakubaza impano yagushyizemo uburyo uko ufite isura yawe ahanini utayisanga ku bantu bose ni nako Imana yaguhaye ibyawe bitandukanye n'iby'abandi wari ukwiriye kubibyaza umusaruro tugiye gusenga babwira abamenya bati ntimuka rebe abantu mwerekwaga iyo mpano Imana izayibabaza ushatse mwasenga mukumvira umwuka mukera gutinya abana b'abantu mugakorera Imana kugeza kugupfa hari indirimbo nakunze ivuga ngo ngende umukristo mu bintu byose kugeza kugupfa mu gupfa rero yo yashatse kuvuga simarariza kwica ahubwo aho bibaye ngombwa kunabuzira ubukristo bwawe wakwemera ugapfa ntabwo ari ukuvuga ngo urarwara korona ikwice ngo ubugagejeje kugupfa ndi umukristo kugeza kugupfa naho bakubaza iby'ibyiringiro byawe kubwo guhamya kristo ukaba wapfa niba uri umuhanuzi ukahamya kristo kugeza kugupfa iyo ndirimbo irakomeye umuntu yiririmba ajya yibaza ngo mbese koko bambwiye gupfira kristo nabyemera nusanga byashoboka ujye uyiririmba ariko nubona ugifite ubwoba yagutuma ntutumike iyo ndirimbo ujye utinya kuyiririmba twikomereze amen bene data ndabashimiye ko mwabashije kuntega amatwi reka twisengere mana ikomeye mana yo kwizerwa mana y'urukundo
urera kandi ugakiranuka muri byose. Tugushimiye ko uri Imana itureberera, uri Imana idukunda, dufatiye iryiburyo aho twebwe tutashobora kureba. Idukurikije igihe tumaze twigishwa, ntago twagashakiwe mu busambanyi n'ubutinganyi cyangwa mu gukuramo amada, mu gusenya ingo zacu, ntago twagashakiwe kujya mu bapfumu, mu businzi. Ariko mwami, iyi minsi ya none umukristo n'umupagani tugeze mu gihe ntatandukaniro ririmo, kuburyo abantu bose barasa, niba basa bose, ariko tugirire neza abumva ubu butumwa, ubahe guhinduka, abumvira ijambo ubahe guhindura icyerekezo bashaka ubwami bw'Imana. Urakoze kuri kumwe natwe, kandi n'abatarakumenya ubahe kukumenya, abahungu umujinyu uzatera isi irimbuka ry'abanyabyaha. Ni mu izina rya Kristo Yesu, amen.